Yo, what's up guys? It's your boy Isaac Yashimwe, tuje mu yindi episode. Yeah, tuje mu yindi reaction video in the episode. Yeah? Hitmaker Sunny. Nyota hiwe. Intro. Yes, ikaze nanone ni Isaac Ishimwe kwivuga ngingo TV nizereka mumeze ku mumeze neza cyane tuje mu yindi episode y'indirimbo oya kwanza si indi episode ahubwo ni episode ya mbere nindi episode kuzindi episode twagiye dukora kuri mu ma video reaction cyangwa se reaction videos z'indirimbo zitandukanye nti ku ndirimbo nyarwanda ariko iyo noneho ni first episode ni episode ya mbere ku ndirimbo zande ku ndirimbo z'umukobwa cyangwa se z'umunyarwanda kazi bita Kungola Hitmaker Kungola Hitmaker Polopati Hitmaker the one and only Sunny Rwanda shout out big up noneho kuri wowe na team ya Asley indirimbo ni waone reka mbanze nyumve nibwo bwa mbere ngiye kuyumva mbere kukuntu ngiye kuyibona bitandukanye nuko wowe wayibonye uko wayibonye ubishyire muri comment section aho hasi ibintu bibe ubu new news yeah reka tuyumve Asley It's my element. Koleze kama moto, unipepe, nasikia joto. Love, bembeleza kama mtoto, unitete, kwenye choko choko. Love. Sali, ukozi wichi? Ukugutuki kwa wambi? Uyu mbere ni hitmaker rwose. Iriya ndirimbo Kungola imaze gukubita hafi miliyoni imwe na Fanya mariki ya weni kingi wangu Chazesha wendo kocha Baby ya jina michi na fite men Denumba biriku Nivuruge Nivuruge Vuruge Vuruge Nikomeshe katika bet Komeshe Komeshe Dabi kazi vuruge Nivuruge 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 Ipe kitula inapenda Nikomeshe Nikomeshe Waone Iyi ndirimbo so far Waone Zani Reka ngabanye pause nzingaruka noneho Waone Wanaona donge waone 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 ariko nge nkirahangale reka nze babwire wallahi noneho ibi bintu biratandukanye ku bantu bari bamaze iminsi bumva Sunny ndatekereza ko indirimbo murimo kumva koko kwitandukanye na property abari kubyumva nkanje bamanika gatoki muri comment section aho hasi ariko iyi ndirimbo rwose itandukanye niyo twari tumaze iminsi turimo kumva kandi Sunny nawe urabizi gusa indirimbo ni ku sofa Seriously, indirimbo ni ku sofa ahantu maze kugera ngiye naryohewe nubwo atari kwiburira ati aliko ejo bundi nabonye post ivuga ngo Sunny ngo arimo kwiga kugira gute arimo kwiga ku kuririmba ariko mbonye n'uburyo tekinga Sunny nabyo byige gusa ni dope one Ivuruke
Koko sala fite polo pati wa bereke kabisa barebe wanaona donge waone waone Sali, akakana bit kwa abantu benshi batakumvise ati nindi limbikaze sizi ni yanje sani oh yeah sali ngo niki Luanda na Tanzania Itbeka w'indirimbo zitandukanye Sani afatanyije na Asley indirimbo bashyize hanze nge mbonye ari iki mbonye ari umuti indirimbo bashyize hanze ni umuti sofa rwose ukuntu imeze ni sawa ikozwe neza big up kuri timu yose yayitayeho nitugira amahirwe ntibagire gute nitugira amahirwe nti indirimbo nibayikureho njya mbona ngoma vasi ikunda gukuraho indirimbo z'abantu batandukanye kandi niyo ibiri kwita ku bikorwa by'uyu muhanzi kazi Sani ariko ndizera ko ukuntu nayibonye ariko nawe wayibonye indirimbo niko indirimbo ni top so far imaze kugira views nyinshi comments zona katavugwa twebwe icyo tubonye nuko indirimbo ari umuti wowe wayibonye gute ngiye mbonye ko ari umuti wowe ubibonye gute bishyire muri comment section aho hasi Sani kuraje wan The Isaac Ishimwe kora subscribe right there